nago nabyumvise nyandi magambo menshi uyu ni uruho wawe ruhana nawo ko tani ntacyo yaba bayita menye ucaka none uzikunyenyeye icyo wanwa eh nacyo nago skwara uziko ko kubivuza rukure tani nzamvugisha kuwa mbere kusa muri weekend nako nago skwara cyane rwose okay nako nago twara anje bikese ina kugira byumvise navuga ngo bibagirwa vuba kandi ngewe sinibagirwa vuba ahubwo ikintu nakutangariza kigaragara muri ino minsi nawe wagira ngo ntabwo uri kunyizera nditaba telefone gatoya ugashi umutima ugahagarara erega ikibazo cyawe ni kimwe nuko utarimo kunyumva umuhungu wawe waje ahangaha kuzangaha usa kututagumye mu nzu ngo witabire uja kemera akemera reka nkubwize ukuri nanye ndishura neza yuko vafata azakwemerera iyo proposal ugeze ngo iki ugeze ngo iki ariko niyemera ko ariko nyine nanone nawamenyaga nda wasanga imitima abantu igihinduka kamo proposal akakwemerera akurukundo nda vava nanje na ure definition ariko nurukundo rwa nyarwo Se chibi wey Se chibi yanje Pako pepe Yoko chitza Chira chinjiri I'm going to go to the house. Nese abazi yuko namushobora ntawo hari nyene ararize nguri cyo muha Nese sinasize vava baryamye ari kumwe n'umwana yagiye sinzi yo yatorongereye nge nazi nagize uko nange bari kumwe umwana numvisha arimo ararira nge ndajya kumukura iyo mukura none disingiza amahirwe yarasinziriye ariko yongeye kaburaje itagira ngo ni nyene na disi de sanganye uko nawe ni nyaka Valero. Nu te mai la curiera de la era de rambe. A ce ce? E gui mwana aritonda usibye ko afite nyina w'ikigoryi. Ya ni ikigoryi cyane rekase. Se ko kurambira ngo koko ukuri pe vava amaze kunanira. Numva. Bete yugumye umbwira ibyo rero. No. Ndabizi ko ari murumuna wawe. Niba unamuvugira birakureba gusoma. Ikibazo mfite. Basu mfashe numve wenda ko urabona njyewe vaba igihe tumaranye ahangaha njyewe sibye kutaruhari nafashe umwanzuro wo kugira ngo mwirukane ariko byaranze wenda ubwo waje wagira icyo ubikoraho kuko vava ya byarandenze nabuze icyo nkora urabizi ko mu ntangiriro ntari mbishyigikiye ariko ngo ndabyumva agomba kugenda wenda yanatuza shyira gapira hasi wamenye yaba yagiye babona bagiye numva bagabo ejo ukabona azanye undi mwana none se basi aha komeza umbwire kubwangirira simushaka nanjye nanjye ndamuhaza ibi bintu bye bingeza umva we ntacyo urabona bava no kutuma utunze naho amariye kubyara urabona twite wenda twavuga duti ntago agenda kubera ko yarameze nawe naremerewe ariko none ntamariye kubyara ngira ngo arazana nundi arazana undi uri hanyuma y'uyu kandi ubona n'uyu atari yegura hari ko mbona yabyaye umwana mwiza ariko ntashobotse hagati aho rero mfasha nibuzi kukigikiye uze kuganira na Paul kuko Paul nagerageje kubimuganiriza urabona Paul ko turi kumwe hano nabwanjye nshaka kumwirukana Paul rikada ntabikoze Paul aramushaka rikada wari kumbwira ngo nimurekere ahangaha ngo nimbe muretse ngo umwana abanza kure kandi pe uriya ntagara umuntu wo kubana nawe uriya mukobwa n'inyamaswa ni umugome uru ni urugo rwanjye ubimbwire raporo mu kinyarwanda urabyumva
mubwire yuko vava ntamushaka hanga umbabarire umuganirize ntonje no kumuntuma kuko ntacyo navugana nawe iyo nimishikirano yawe nawe mubwire yuko vava ntamukeneye ha anje agende rwose amvire mu rugo kandi ubwo ni konfuze nasewe kuki mutaganire aya yuko kwari musaza wawe nasewe ntabwo ari mama wawe oya muvugane ntabwo mukeneye ariko wundi bintu fofa ari kumbwira nibi oya ahubwo ngomba gukora uko nshoboye kose sinkomeze kuvugana na fofa kuko sinifuza kubabaza Kayitesi Kayitesi yanyitayeho pe kandi akoresha imbaraga nyinshi nta kintu na kimwe yanyimye yampaye icumbi arangaburira ndetse amana urukundo kandi urukundo rwa nyarwo none ngo fufu tubonane dukomeze kuvugana ngaho atangiye kuvuga ko ankumbuye ari amagambo asize ubuki ko nkomeza kuvugana nawe ubwo ntashobora kunkurura oya igihe kirageze kugira ngo ahubwo nshake uburyo najya nshimisha Kayitesi asundi Kayitesi wamutera inda ko byatuma iwabo ndetse n'abamushaka presha igabanuka njya kubitekerezaho neza ninsanga kuko bishobora kumfasha bikore nibyo pe kongwe ndewe kutari kumbwira sibyimbwira mubwira iki ninjye afite cyo kubwira cyane wafite cyo kubwira nese ko ari ngiyewe nkuhamagaye sibyo ukawutangiye ngo kongwe ninge uyo wagombaga kumbwira cyane ngiye ngoma kutitega amatwi ubanze unyumve byibuze ariko igihe cyose uhora wihuruza uvuye mu bitotsire ari ne rero nagiranga ngo ubwire nkaburiya wowe na Valentine ibintu by'impanuka cyangwa se ibintu byo gusakuza buri urugo by'imvura umutangiye kuzana ubundi mwaba muzi byari byo urugo rurwaso n'urwa datawuje mwiza kandi nkunda ese mutekereza yuko mutangiye gupfa umugabo w'abandi n'umugabo utari n'uwazi utekereza yuko Tony atari we muri gushyira mu byago byaba byiza ari ubigiyemo kuri uyu nyirabayazana ni we nyine weho ushaka kumukururira ibintu by'intambara ntaribi ngese ninjye bizana kumurinda niba Tony yararyamanye nanjye uretse niba yararyamanye na Rine agarukira akaryamana na Vava agomba kubikangurira byose hanyuma ibimunanira azahita mwumva nshaka kukubwira ikintu kimwe nikimbwira ndashaka kukubwira yuko yaba wowe kuburyamana na Tony bitavuze yuko ari umugabo wawe ikindi nshaka kukubwira kindi nshaka kukubwira yuko Valentine kuba aryamana na Tony kuba bararyabanye bakanabyarana n'umwana ibyo nabyo ntabwo bishyiraho yuko ari umugore we turi kumvikana ariko nkagarukira nanone vava amufiteho ijambo rinini kukurusha bitewe n'uko bafitanye umwana ubu tuvugana Valentine yemerewe guhamagara Tony akamubwira ati mugabo wanjye umwana twabyaranye akeneye iki n'iki turi kumvikana tuza ikindi bose ko kuri ingumba bande umva ikindi rero ikindi nanone nshaka kumenyesha Valentine yemerewe kumubwira ati ndagukumbuye nshaka uko tugiyamana kandi Tony yabyemera wowe ntabwo byakunda bose mufitanye ikihe kintu byibuza kibahuza ese uri kiduhuza niho ukizi cyane Tony ukizi hapi ibintu by'imvura umutangiye kuzana muri urugo kongwe ushaka kugwana agera akakubwire umva akubwire iyo uguze ihene ikajya kona ugomba kwirengera ingaruka kwishyira iby'ihene yonye Tony nawe yaba yaratenda
Ibyo byabaye mwishimisha. Baba twararyamanye. Yararyohewe nawe uraryoherwa. Ukaza ubwo nuko wenda ntabirebaga ndimo ndafotora. Ni njye wakubwiye ngo kamanike ku ikumbo. Eh? Nasa kanje. Nasubira haruje gukoresha. Icyo nashakaga kukubwira. Mugabanye mvuruzi muri runo rugo mwese mumenye uko. Urugo rw'uwanyu. Mwese mumenye uko Tony atari umugabo wanyu. Ngiza mahera. Wayumva ikintu ucaka? Nge nshaka ko vavarakara akagira umujinya mushinya wo kugira ku rwego rwo hejuru. Ubundi hasigaye akantera nanjye kugira umujinya noneho bikajya bigenda binkurura bituma nshaka kuvuga ukuri. Ibyo hari umunsi, hari umunsi hano hazaba hari abantu agashaka gutongana nanjye. Ubundi ta mvuga ukuri kandi rero biturutse. Icyo nshaka. Kumbi ibyo nibyo ushaka? Cyane rwose. Iyo niyo vavarera mureka akomeza arakare. Agwe ndashumije akuraka gine kazi shaka ndamaze reka nkubwire rero ndumva nshaka umunsi tuzatongana metari mu cyumba turi muri salon havuga ibyo nujya kubikora uzashaka ukuntu kata mu gakinjiro babanze bakubarize isanduku ngiye ariko nta utazwa kwaryamanye nge nta kibazo oya betarabizi ibyo nubikora umva zarangira ugiye gushira nabwo bamfite betarabizi yemera sarabizi kongurabizi vavarabizi kubona nararyamanye na toro nta utabizi Niyo mpamvu nshaka ko navava na umenye kuri kwiwe. Yanda yara. Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse kakanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana. Mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugore mwiza ndagukunda nzamurera. Kutambwiye kufite nundi. Senano. Ndakuje mu cyumba. Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV. Reka nsubiremo yitwa Big Family TV. Nyarukira y'ubwa mbere mu kuyireba kuko kanya tuvugana. Yahageze. Mire, ahubwo se urimona? Ugo bona wana nyigereza eh ariko wundi bwi buri ugira umutima cyangwa n'icyumbano baguteretse eh nibe nange n'umutima kwawe ntabwo umugira niba barabusize kwa muganga na buri mu kimoteri ugende ushaka ubutora ubukoreshe kuko mambo n'ukoresha igice cyo hasi gusa dufite imana dufite imana